Muraho neza uhoraho Imana isumba byose ibaha umugisha. Ni Imanishimwe Clarise mwarimu ubaramutsa mugira amahoro n'umugisha w'Imana. Dusenge. Uhoraho giye kubwiriza ubutumwa bwiza. Ntaba ari ngewe ahubwo izina ryawe ryubahirwe muri nge. Kandi ubutumwa bwiza mbwiriza umwuka wera buherekeze abugeze ku mutima wose unyotewe mu izina rya Yesu Kristo musenze nizeye. Amen. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice ni 40 n'umurongo waho wa 3 twaranditswe ngo nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu mugororera Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa igikombe cyose kizuzuzwa kandi umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa nahagoramye hazagororwa n'inzira zidaharuye zizaharurwa maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Imana ishimwe. Dusoreze mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ni ibice 3 turahera ku murongo wa 14. Byahishuriwe Yohana ibice 3 n'umurongo wa 14. Intero y'amagambo iravuga ngo urwandiko rwandikiwe ab'Ilawodokiya. Wandikire marayika w'itoro ry'Ilawodokiya uti uwiyita Amen umugabo wo guhamya kandi ukiranuka ukuri inkomoko y'Iby'Imana yaremye aravuga aya magambo ati nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize nuko rero kuko urakaza uyazi udakonje ntubire ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze kandi ndatunganiwe ntacyo nkennye utazi yuko uri umutindo wo kubabarirwa kandi uri umukene w'impumyi ndetse wambaye ubusa dore ndakugira inama ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ubone uko uba umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano nuko rero gira umwete wihane. Umurongo wa 20 rero ntego yacu dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjiriwe dusangire unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami nkuko nanjye nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumva iby'umwuka bwera amatorero unteze amatwi wese haravuge ngo amen. Tugiye kuganira ububasha buba mu ijwi mu buzima bwacu bwite busanzwe. Tuganire ububasha buba mu ijwi mu byaremwe hanyuma turebe n'ijwi ry'Imana. Amajwi yose twumva ni irihe jwi rigira ububasha kuruta ayandi? Ingaruka rigira ku baryumvise ni iyihe? Imana ishimwe cyane. Kubyaremwe rero cyangwa kubaremwe n'ubu tuvugana kuva mu gitondo kugeza amasaha ntangiriye kwigisha ijambo ry'Imana. Ijwi mu buryo buri economique ryubatse ubushobozi buhambaye. Abacuruzi nijwi barimo gukoresha, abagenda mu ndege nijwi barimo gukoresha, abari ku byogajuru nijwi barimo gukoresha, ahantu hose harakora ijwi. Iyi si yubatswe ku kigero wenda nge ntamenya ngo kirangana gute kwijana ariko icyo mpamya nuko ari ikigero kinini cyane. Ijwi rigira ububasha hano muri ubuzima hano muri iyi si. Reka nkwibwira ijwi rya kibyeyi, ijwi ry'umubyeyi gusa iri risanzwe rino wumvise kuva mu buto bwawe kugeza ukungana uko cyangwa ukaba n'uburiteze amatwi. Ijwi rya kibyeyi rigira ububasha bukomeye cyane. Yewe nigisha iri jambo ry'Imana nakiriye Kristo mu mwaka w'1993. Ubu uyu munsi tuvugana mfite imyaka 50 y'amavuko. Ariko nubwo hashize imyaka myinshi ingana na 32 ntabona ababyeyi banjye, ijwi ryabo n'uyu munsi riracyavuga mu bugingo bwanjye, riracyavuga mu matwi yanjye y'ubumuntu. Amagambo mama yambwiraga cya gihe kera nubwo amaze iyo myaka ntamubona, ayo data yambwiraga n'uyu munsi aracyavuga mu buzima bwanjye. Indangagaciro na kirazira basigiye zaranshoreye kugeza nubatse umuryango.
yewe nubwo wenda hari hakiri kare ngewe uko nabonaga nuko numvaga bavuga ibijyanye no kubaka urugo, izo ndangagaciro nazubakiyeho umuryango wanjye maranye nawo imyaka 20. Ijwi ni ikintu gihambaye rero, ndagira ngo uze gutega amatwi iyi nteramatsiko. Umunsi umwe hari umukristo wigeze kugira amakuba menshi, arasenga umwaka ubumwe, imyaka 2, imyaka iba myinshi. Hanyuma aza kuvuga tumva Imana kubibaho byo sindi bubihakane, ahubwo birashoboka ko ishobora kubitumva, cyangwa se niba yumva ishobora kwirengagiza umuntu. Ko nasenze ngo aya makuba yanjye aveho, ko nasenze ngo ibyago binde kure, kubera ikibingumyeho. Afata icyemezo aravuga ati rero reka njye kwiyahura, ndabona nta kindi nshigaje. Yarageze nkaho ugezaho nawe uvuga utubu nanjye ndabona nta kindi cyabirangiza, ndibwiyahure. Ariko umunyamasengesho umwe aryamye nijoro, Imana iramugendera iramubwira ngo haguruka ujye mu ishyamba ry'ahantu kanaka, uhagarare hejuru y'uwo musozi, urangurure cyane, uvuge ijwi rirenga, uvuge ngo humura, Imana iragukunda, Imana iragukunda, Imana iragukunda. Uyu munyamasengesho yibwiye ko avangiwe, yibwiye ko nta Mana yamubwira kujya mu ishyamba ahantu hataba abantu. Aravuga ati ubuse ndaba ngiye kubwira ibiti, ndaba ngiye kubwira amabuye, ndaba ngiye kubwira iki? Ariko riramuganza. Arangije yigira inama aravuga ati niba ari no kuvangirwa nta muntu uri bunyumve, ndavangirwa nitahire. Yaragiye ahagera neza, uwo mugenzi wacu twavuze haruguru amaze kurega umugozi awufunguye agiye kuwicomeka mu ijosi, avuga ijwi rirenga, aravuga ati humura, Imana iragukunda, Imana iragukunda, Imana iragukunda. Aritahira. Uwo muntu wari ugiye kwishyira mu mugozi w'umukristo nawe ntago yatekereje ko ayo masaha hari umuntu waba uri ku musozi. Yumvise ari ijwi ry'Imana. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe rwose. Afata umugozi mu ntoki aravuga ati kumbe burya Imana iranzi. Arataha. Wa mukristo wagiye kuvuga iby'Imana yamutumye aragenda ajya mu rusengero, ajya gutera na bukeye. Hari kuwa gatandatu ibyo biba. Na wa mugenzi wacu ajya gusenga, asaba umwanya wo gushima, abwira bene data ati bene data, ndagira ngo mbashimire Imana isumba byose, mbabwire ko burya Imana inzi, abatekerereza ibyamubayeho. Arababwira ati marayika yavugiye hejuru y'umusozi ngiye kwiyahura, aravuga ngo Imana irankunda, Imana irankunda, none nimushimire Imana ko Imana izi amakuba yanjye, ububasha buba mwijwe. Uyu munsi tuvugana, wowe nkurikiye w'umukristo nyakuri utaryarya Imana n'abantu, iki gitabo twese nicyo dusoma. Amadini yose yo kwisa, amatorero yose, ku mbuga nkoranyambaga, ni iki gitabo kivugwa. Utekereze kuva cyatangira kubaka ubushobozi mu gihe Kristo yaramaze gusubira mu ijuru umwaka 33 kugeza uyu munsi, imyaka 1000 irarenze, ari iki gitabo turimo dusoma, tugisubiramo kubera icyari igitabo cyubaka ubushobozi amanywa nijoro, imyaka igashira indi gataha. Nuko ari ijwi ry'abatubanjirije ryubatse ubushobozi. Dufitemo abahamagawe n'Imana, dufitemo abahanuzi, dufitemo abami boshye Imana, yewe dufite n'abatarayubashye dufatira icyitegererezo cyo kudahemukira Imana no kutagomera Imana. Dufitemo intumwa, dufitemo amajwi. Iri ngiri mubona ni ijwi ry'akataraboneka, ni ijwi rihambaye, ni ijwi riteye ubwoba, ryagize ububasha kandi rizagira ububasha kugeza igihe Uwiteka azashyirira umusozo kuri iyi si. Imana idufashe. Ndashaka kukubwira mu biremwa, ubasha bw'ijwi mu biremwa. Kuva kera ndi umwana numvaga bavuga ngo intare ni umwami w'ishyamba, n'uyu munsi kandi niko bikimeze. Hanyuma twakwibaza nk'abakurikije ijambo ry'Imana, ubundi niki gituma intare ari yiyobora? Ngewe umbajije nakubwira ni ingwe niyo ikwiye kuyobora ishyamba, kuko ni mudahusha, ni inyamaswa y'inkazi, ni inyamaswa iteye ubwoba, ni inyamaswa idakoma, ni inyamaswa itavuga, ni inyamaswa izumutse ifataho wa buri kintu ku buryo idashobora guhusha.
cyangwa se nakubwira ni inzovu kuko niyo iteye ubwoba. Nakubwira ni se ni imbogo rwarika amavumbi, burya bajya bavuga ko igira umujinya kugeza igihe iyo ishaka kwica uwo yica cyangwa icyo yica kikayicika, igira umujinya ikarira amaraso. Ariko ibyo byose nta mwami ubirimo. Intare niyo mwami w'ishyamba. Kubera iki intare yo mwami w'ishyamba? Iyoboye kubera ijwi ifite, iratontoma gusa. Yamara gutontoma utunyamaswa twose aho turi tukiruka turindagira, tutazi iyo tuva niyo tujya, tukagwa mu maboko yayo. Ijwi rigira ububasha bukomeye. Hanyuma rero tugere ku ijwi riyoboye. Ni irihe jwi riyoboye ayandi majwi? Ijwi ry'Imana isumba byose, ijwi rya Kristo umuremyi w'ijuru n'isi, ni ijwi rihambaye cyane, ni ijwi ritangaje, ni ijwi riteye ubwoba. Uyu mwami ari mu ivugabutumwa hano muri ubu buzima, yahingukaga ku muntu agasanga ari kuri gasutamo. Yamubwiraga ijambo rimwe gusa, akamubwira ngo nkurikira. Nta dissection, nta kintu nta cyakurikiragaho usibye kuwo ryabaga rigizeho ububasha. Yarambikaga hasi ibitabo akamukurikira, akagenda akagera ku nyanja akasanga abarobyi, agatoranyamo ababwira ati munkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Ntiyavugaga menshi kubera ko imbaraga z'ijambo rye zihambaye, barambikaga ishundura bakamukurikira. Imana ishimwe cyane. Nusoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka ibice 19 umurongo wa 1 uzageze ku wa 10, tuhasanga inkuru z'umugabo witwa Zakayo. Kristo ari mu ivugabutumwa hano muri uyu murimo yabwirije ubutumwa bwiza. Umunsi umwe abantu barabyigana cyane, barimo kumureba bumva n'ibyo avuga. Haza umugabo witwa Zakayo wari umukoresha w'ikoro, kandi Bibiliya itwereka ko yari umutunzi rwose. Yari afite ubutunzi buhambaye, yari atunze izahabu, yari atunze ibintu byinshi cyane. Yari afite amafaranga, yari afite ibintu by'akataraboneka. Hanyuma umunsi umwe ajya kureba umwami Yesu, ariko agira ingorane z'uko ari mugufi, ananirwa kureba umwami Yesu. Hanyuma yigira inama yo kurira igiti, aracyurira, aragenda ajya hejuru umushorishori, areba Kristo ibyo yari arimo gukora. Hanyuma bari bashungereye umwami bamuzengurutse, babona abaye nk'uhagaze gato arararama. Bagize amatsiko, baravuga ati uyu muntu araramye hariya hejuru areba y'iki? Hanyuma arimo kureba hejuru abona Zakayo, yaramuhamagaye mu izina rye. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo nguhumurize mwene data, ayo mazina ababyeyi bawe bakwise ntugire ngo nibo bayazi cyangwa niwo uyazi wenyine. Kristo aratuzi, azi n'amazina yacu. Nta wari wigeze amubwira izina rye, nta wigeze avuga ati dore uriya muntu uriye igiti, ati dore Zakayo yuriye igiti. Ariko yarararamye, arebye ishyaka n'umuhati agize, arebye ukuntu afite amatsiko menshi yo kumenya no gusobanukirwa iby'uwo mugabo witwa Kristo arimo kuvuga. Yesu aramubwira ngo Zakayo ururuka, kuko uyu munsi ndarari wawe. Imana ishimwe cyane. Uzasanga yaragiye akagera iwe. Iryo jwi ryagize ububasha bukomeye kuri Zakayo. Hanyuma aranagenda agiwe, ajya kurarayo. Akihagera ntago Bibiliya itwereka ko yigeze amubwira ngo atura ibyaha byawe. Ntaho Bibiliya itwereka yigeze amubwira ngo atura ibyaha byawe. Reka da, yarahakandagiye. Akihakandagira hari amagambo Zakayo yamubwiye. Ijwi ry'umwami Yesu ryamugizeho ububasha ku buryo we ryamuteye kwatura ibyaha bye nta gahato. Ni muri urwo rwego nawe uneze amatwi, urimo kumva iri jwi ry'umwami Yesu ririmo kuvugira mu kanwa kanjye, wowe n'ibyaha byawe ndabizi ko ndi burangize kwigisha ibyanditswe byera. Umwuka wera yakubwiye ibyo ugomba gupfukama, ukatura, ukihana, kandi Kristo yiteguye kuguha imbabazi.
yahise amubwira ati mwigisha, nubwo uje iwanjye kandi uri Imana yera, njyewe ndi umunyabyaha, naribye nararunze amafaranga, amwe narayatabye, andi nayize kuri banke, andi nashyize mu mitamenwa, dore izahabu ntunze, dore amazu, byose ibi byose nibyo abantu. Aravuga ati Yesu, urangirira imbabazi, ungirira impuhwe, mbabarira. Aramubwira ati kandi ibyo nibye byose ndabiri habona nibyo sigarana byo mu mushahara wanjye, ndabifashisha abakene 1/2 cya. Kubera iki? Ububasha buba mu ijwi ry'umwami Yesu. Mana ishimwe, Mana ihimbazwe. Iri jwi natwe ubwacu ryatugizeho ububasha bukomeye cyane, ryatugizeho ububasha n'imbaraga z'agatangaza. Kuva Kristo yambabarira ibyaha uwo munsi kugeza none tuvugana, ntago ndongera gukora icyaha rwose. Icyo nirirwa manikiye amaboko Imana ni ugucumura, kuko ntago ntunganiye Imana. Turacumura Imana niyo yera yonyine, niyo nteruye isengesho, naho naba nibuka ko hari icyaha nakoze nge ubwanjye, mba nzi ko ndi umunyamafuti imbere y'Imana. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo nituvuga ko nta cyaha tugira, turaba dusuzuguye Imana, kuko kwera dede kuzira cyane igicumuro nuko Imana gusa. Ibizima n'abakuru bahora bayiramya bavuga baturera, urera, ijuru n'isi byuzuye icyubahiro cyawe. Ijambo ry'Imana rigira ububasha ku muntu ku rwego inzoga wanywaga uzireba ukumva ntizinakugerageje. Ijambo ry'Imana rigira ububasha ku muntu akihana ubusambanyi uburyo abujugunya kure. Ijambo ry'Imana rigira ububasha ku muntu ku buryo wowe ubwawe w'umwicanyi wisha abantu cyangwa wisha umuntu ukaba ubizi neza yuko nta wakubonye, Imana ikubabarira ibyaha, ibyo byaha bikaba kure yawe rwose. Ijambo ry'Imana rigira ububasha ku muntu ku buryo abaho mu isi ari mu mudendezo n'amahoro, akaba mu isi yo kunesha, ku buryo babona abantu bakora ibyaha nk'ibyo ukora bakwiye kugirirwa imbabazi n'Imana. Imana idufashe. Zakayo we, ubutunzi waraburunze, amamodoka urarunze, amafaranga urarunze, n'amazahabu urarunze. Uyu munsi ni igihe n'amazahabu abantu bayafitemo ubukire, ariko urabizi ko uri umunyabyaha, urabizi ko uri umujura, urabizi ko uri umusambanyi, urabizi ko wangana, urabizi ko ugambana, urabizi ko hari n'abapfuye kugira ngo ubone ubwo butunzi ufite. Ariko ijwi ry'Imana, ijwi ry'umwami Yesu ryakugiraho ububasha nk'ubwo ryagize ku mugaragu w'Imana Zakayo. Nusoma mu byakozwe n'intumwa urasanga umugabo w'igihangange witwa Pawulo. Uyu mugabo yitangiye ubuhamya bwe ku giti cye, avuga uko yarenganyaga ubwoko bw'Imana. Uyu mugabo ntago yari umugabo mutoya ku ngoma y'iki gihe, yari umugabo w'igihanganye wize amategeko, arayiga neza ayamara inyuma. Hanyuma amaze kuyamara inyuma akajya yashyira mu bikorwa. Yari umuntu wicaraho abantu bakomeye bicara, yari umuntu wicaraho abantu barinda itegeko nshinga n'andi mategeko bicara. Uyu muntu ntago yari umuntu mutoya. Hanyuma we yashyiraga mu bikorwa ibyo yize, kuko itegeko ryaramubwiraga ngo umuntu uzavuga indi mana akayisenga atayobowe n'amategeko ya Mose, uwo muntu akwiye kwicwa no gupfa, kuko azaba arimo yangiza amategeko mu buryo bw'Imana ayoboye ubwami bwabo. Yarabishe we, yarabishe abakirisitu, yarabishe, afata amatsinda akayashyira mu mirenge no mu tugari n'ahantu hose no mu turere no mu ntara, kababwira ati ngewe munshakira abantu barimo bavuga bigisha cyangwa basenga muri iryo zina. Agahita afata itsinda ry'abicanya akagenda akajya kubica. Ariko umunsi umwe Imana ishaka gukiza itorero, Imana ishaka kugirira neza uyu Sawuli, imwitegereje iravuga iti uyu muntu urimo gushyira mu bikorwa ibyo yize, ndamutse murokirisi yazankorera umurimo kandi neza. Ariko Imana
isanga irimufatisha ibintu bibiri bikomeye. Iramufatisha ijwi, iramufatisha kumutera no kumukubita hasi. Umunsi umwe agiye rero kurenganya ubwoko bw'Imana, yitangiye ubuhamya ati genda ari mu nzira y'Damasiko, ngiye kwica abantu b'Imana, ngiye kwica abantu b'Umwami Yesu basengaga muri iryo zina, bagakora n'ibitangaza muri iryo zina. Ati hanyuma ndi mu nzira agenda, ngiye kumva numva ijwi rirampamagara rambwira ngo Sawuli, Sawuli, undenganiriza iki? Ako kanya imbaraga z'Imana ziramuterura zimukubita hasi. Kubera iki? Yari umugabo w'igihangange. Imana yitamwitsa ngo imwitsi mucishe bugufi ku rwego rumeze nk'urwo yamucishije bugufi. Ntago yari bwemere, kuko akimara kwikubita hasi yavuze ijambo ryiza. Yaravuze ngo urinde mwami nkakubera umuyoboke. Imana ishimwe. Yaravuze turinde mwami nkakubaha. Iyi imbaraga z'ijwi ry'Umwami Yesu zigukagatiye, urabyumva kufashwe n'imbaraga z'Umwami w'ijuru n'isi. Yegeranaga n'abami benshi, yavuganaga n'ibikomangoma byinshi, yaganiraga n'abakomeye bose bo mu isi, ariko imbaraga zamufashe yarabyumvise ko ari imbaraga ziri extra akurikije izindi mbaraga zose azi mu isi. Yaravuze ati urinde nkakubaha, urinde nkakubera umuyoboke. Yesu aramubwira ati ni njyewe uwo ugiye kurenganya. Yewe ukomeye unteze amatwi, warize kandi ni byiza, waraminuje ni byiza, ufite akazi kaguhesha izina rihambaye cyane, urakomeye kandi gukomera kwawe gufite ishingiro, kuko uguheshwa n'imbaraga zibikuzengurutse, wavunikiye, wanaruhiye. Ariko ijwi ry'Umwami Yesu hari icyo rigusaba, ca bugufi uryakire, hari icyo ubura. Ibyo byose nubwo uri icyo ariko hari ububasha ibyaha bikugiraho ukananirwa kubyiyaka, ukababazwa n'uko uri umusambanyi kandi usambana ugaca inyuma y'umugore wawe ntacyo wamuburanye, usambana ugaca inyuma y'umugabo wawe ntacyo wamuburanye. Ibyo bikakubabaza. Nawe iyo wicaye tujya tuganira n'abo dufasha, umuntu akatubwira ati iyo maze gukora ibyaha by'ubusambanyi ndicara nkavuga ngo ariko Mana, ubu naburanye iki umugabo wanjye? Ariko Mana, ubu naburanye iki umugore wanjye? Ntacyo wamuburanye, ariko uri umucakara w'umwanzi Satani. Yagukoresheje uburetwa, azagukoresha uburetwa. Nuramuka utakirira ijwi ndimo kuvuga uyu munsi, azagukoresha uburetwa ibihe byose. Ariko wemereye Yesu ukamwakira, wagira amahoro n'ituze n'umutekano mu rugo rwawe. Kubera izo mpamvu ugira amakimbirane ahoraho, ubu ikibazo gikomeye igihugu gifite, hari ibibazo bikomeye mu muryango. Mperutse kubona icyegeranyo kivuga ko mu mwaka umwe ungana n'amezi 12, icyegeranyo kiba kingana n'ibihumbi 2,600 by'abantu barimo gusaba gatanya mu nkiko. Birababaje. Ni ikibazo kitashoborwa n'umuntu, ni ikibazo cyashoborwa n'Imana. Wowe unteze amatwi ufitanye amakimbirane n'umugabo wawe, hari inama nkugira. Uramutse uciye bugufi ukemerera ijwi urimo kumva, ukihana ibyaha byawe rwose, Kristo agataha mu bugingo bwawe, igihe ushigaje cyo kubaho mu muryango wawe cyaba igihe cyiza, cyaba igihe cy'igiciro gikomeye, wazabona itandukaniro. Iri jwi ry'Umwami Yesu abanyabyaha bararyumva, ibyaha bigahunga. Iri jwi ry'Umwami Yesu abakomeye n'aboroheje barabyumva, icyuboro cyabo bakakiyambura bakagiha Umwami Yesu. Twavugaga Paulo na Zakayo. Hanyuma rero iri jwi ry'Umwami Yesu ndagira mbabwire ko ibyaremwe byose biraryumva kandi biraryubaha. N'inyanja igiryumva. Uraza gusoma ijambo ry'Imana witonze mu butumwa bwiza bwa Matayo 18:23 tugeze kuri 27. Yari ari mu murimo w'Imana, ari mu murimo w'Imana, bafata ubwato n'abigishwa. Bageze hagati, Kristo yari yananiwe mu mubiri kuko yirirwaga akora ninjoro, akarara ku musozi asenga. Hanyuma aryama mu bwato, arisegura, arasinzira. Hanyuma ba Petero batwara ubwato nk'abantu barabarobyi bari bazi iby'amazi. Hanyuma umuhengero uratera, bakora ibyo bize byose, bakora ibyo bari bazi byose ngo umurabo baturize, ariko umurabo uranga.
umuraba umaze kwanga batera hejuru barataka bati mwigisha we, mwigisha turapfuye, umuraba uratuzengereje. babona ntiyumva arakomeza arisinzirira. Ariko nubwo nge ntari mpari, nubwo na Bibiliya itabivuga, mpamya ko uyu mwami Yesu yarumvaga. Uyu yari Imana nzima mu isi, Imana ishimwe cyane. Ahubwo yashakaga kubaha amasomo no kubabwira ati mwitoze igihe nzaba ntari kumwe namwe, igihe muzaterwa n'amakuba mugomba gushaka igisubizo byanze bikunze kandi mukakibona mu izina ryanjye. Imana ishimwe. Hanyuma barakaye baramubwira bati nkawe ubwo wisinziriye ubundi umara iki? Batangira kuvuga amagambo y'uburakari n'umushiya. Ahita yeguka abwira umuraba ati shh. Umuraba agiye kubona babona uratuje rwose. Ubwo babura bafata bati uyu ni muntu ki? N'umuraba wumvira. Ndagira ngo nkubwire ngo sinzi umuraba ufite. Uramutse ufite umuraba w'ubukene, uramutse ufite umuraba w'ubushumeri, uramutse ufite umuraba w'amakuba mu muryango wawe, uramutse ufite umuraba w'ikintu icyo ari cyo cyose ntamenya, ntabasha gutahura, ndagira ngo nkubwire ngo wakiriye Kristo mu bugingo bwawe, acecekesha amajwi yose, ibintu byose biramwumvira. Ijwi rihambaye cyane. Ntago ari inyanja imwumvira gusa, n'abadayimoni nabo baramwumvira. Matayo 8:28 uze kwasoma witonze, urahasanga igihe yari ari mu murimo yahuye n'abantu bari barazengerejwe n'abadayimoni bavuye mu marimbi. Hanyuma umwami ukubisa amaso, abadayimoni barataka bavuza induru, baravuga ngo ayiwe, ngo duhuriye hehe ngo Yesu umwana w'Imana, ngo urashaka kutwica igihe cyacu ngo kitaragera, ngo turakwinginze ntutwice, ngo ahubwo dore ingurube hariya, ngo twoherezemo twigiremo. Umwana w'Imana aravuga ati toka, arabirukana. Baragenda bajya mu mugana w'ingurube, hanyuma biroha, baragenda izo ngurube ziroha mu nyanja. Niyo waba uzengurutswe n'abadayimoni bangana gute, ubu iki gihe hari ikibazo gikomeye, hari ubukonikoni, hari imbaraga zirimo kurwanya abana b'Imana. Aho umwana w'Imana ari wese afite ibintu mutsikamiye. Abandi barimo kurwana n'abadayimoni bakabona ko ari abadayimoni, ariko hari abarimo kugira ingorane zikomeye bagasubira mu maboko ya Satani, bakajya mu badayimoni, bakajya mu bapfumu, bakajya mu rungi, bakajya kuraguza amahembe, bakajya kuraguza nyabingi. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo nuhagarara ugashikama, ugahagarana n'umwami Yesu neza, yiteguye kugutabara no kukurengera. Niba ari ufite icyo kibazo, hari umunsi azabwira abadayimoni bagasohoka ku buzima bwawe, hari umunsi azabwira abadayimoni bagasohoka mu muryango wawe, hari umunsi azabwira abadayimoni bakakuvira mu rugo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. N'abadayimoni baramwubaha, barabizi ko azabica, hari umunsi azabicira rimwe. Ariko uyu munsi ajya bakomesha, akabirukana, bakajya ikuzimu, bakabwera hirya no hino. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ububasha buba mu ijwi. Ntabwo ari abadayimoni bumva gusa, n'urupfu ubwarwo rurabizi. Iyo ijwi ry'umwami Yesu rivuze rurumva. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nyamara nicyo kintu gitinyitse hano muri ubu buzima bwacu. Kiratinyitse pe. Kiratinyitse. Abakomeye batinya urupfu, aboroheje batinya urupfu, abatunzi batinya urupfu, abatari abatunzi batinya urupfu, abakene boroheje hanyuma abandi batinya urupfu. Ariko nanyamabwire ngo Yesu wenyine niwe ugira ububasha kuri uru rupfu. Amakuru y'uwitwa Lazaro muzayasanga mu 8 bya Matayo, muzasanga muri Yohana 11:43. Uzasoma izo nkuru witonze ndakwinginze. Amakuru yose uko yakurikiranye, yaragiye ahagarara imbere y'igituro. Yaratubwiye ngo yararize, ababajwe nukabona abantu yabanye nabo nka ba Mariya na ba Marita, akagerageza kubahishurira iby'ubwiru bw'amabanga y'Imana batizera. Kuko yarababwiraga ati uwo ntago indwara arwaye yo kumwica, yapfa akavuga ati ntiyapfuye arasinziriye. Bakavuga ati reka. Ibyo bikamwereka ko batigeze bamutahura.
arababara ababajwe n'abantu basubiye mu bapfumu, abarokore basubiye mu barungi, abarokore bagiye kwivuza mu bajwigira, mu bacugusa amabuye, mu bababeshya no mu babinjiza mu badayimoni nyabo. Arababaye cyane. Ubundi ibi byabaye kugira ngo ibyo tuvuga tugaragaze ko tubishyira no mu bikorwa. Imana ishimwe. Yararanguruye, yaravuze ati, yarahagaze ararangurura n'ijwi rirenga, arahamagara ati Lazaro aho yarari aritaba. Abahanga bajya bavuga ngo iyaza kuvuga ngo yemwe cyangwa ngo yewe, intumbi nyinshi abantu bapfuye benshi bari buzuke. Niyo mpamvu yahisemo kumuvuga mu izina kugira ngo Lazaro wenyine abari uza. Bagiye kubona bari bamubwiye ngo aranuka, ngo reka aranuka. Ntibari barahishuriwe ko ari Imana yatashye mu buzima bwabo. Rero Imana cyangwa ijwi ry'Imana n'urupfu rurumva. Ibi mbabwira narwanye n'abakonikoni bakomeye. Ndaha kuri iyi nsakaza amajwi, ibyo mbabwira ndi umuhamya, ndi nyirabyo kandi ndabizi neza. Umwami Imana yangendereye muri 2004 aneguza kuzarwana urugamba rw'abakonikoni bakomeye. Marayika w'inyereka yaramwe tuzarwana urugamba rw'abarozi kandi bakomeye cyane. Arambwira atari kuhumure, nzaba ndi kumwe nawe. Ruzamara igihe kirekire kandi ruzagutera kwangwa n'abantu cyane. Arambwira atari kuhumure, nzabana nawe, uko uzarurwanana nanjye tuzarutsinda. Ibyo byaje gushyika kuva muri 2011 urugamba ruba urugamba. Ariko njya nibuka ko urupfu rwaje ndenze ubundi buhamya bwose, keretse ikindi gihe mfashe mikoro, ngiye kuri mikoro nkababwira ibyo ngibyo gusa, ubwo buhamya gusa. Ariko reka mbibwirira ikintu kimwe, urupfu rwaraje ruranyica. Narebaga abantu mwese mubona, ariko babona ko nabatahuye kandi natahuye abo baribo n'ibyo barimo. Ntiriwe mvugira kuri iyi mikoro, bakambwira bati turakwica. Badawe icyo gihe nari mvuye kwigisha ni muri 2011 n'ubundi nari mvuye kuri iyi mikoro ya radio. N'abakonikoni baguruka. Navagaha nkurira moto cyangwa nkafata taxi, ariko nageraga iwanjye barangije kuhantanga. Narahageze, abana nsanga banteguriye amafunguro, ndicara ndafungura. Natamiye amakanya abiri, natamiraga ikanya nkumva barimo kuroha ubumara mu kanwa kanjye, namira nkamirana n'ibyo ndiye. Nta wari uraho hafi, ntawe naboneshaga amaso, nabari baraho babaga bari inyuma y'igipangu bazerera hirya no hino. Ariko ibyo bakoraga nibo babizi. Nagiye kumva ntamiye amakanya abiri, numva inda yangira byimbye, numva naniwe guhumeka. Numvise ubukonje bunurutse mu birenge buraza bugera mu mutwe. Mbwira abana vuba ko bari bakiri bato, nimushyirire matora mu ibaraza. Natekereza ko nindyama ndi bupfe ntibabimenye ngo babwire abantu ko ntakiriho. Ndabona nindyama mu ibaraza abantu bari buze bavuga bati uyu muntu ko adahumeka, cyangwa abana bankangure babone si inkanguka, bajye kubwira abantu ati mama twamukanguye ntiyakanguka. Nararyamye nirambitse, nagiye kumva numva bwa burozi bajugunyaga mu kanwa kanjye buzibye, umutima buzibye, ibihaha buzibye, umwanya wose uhumeka buraniga. Ngiye kumva numva hapfuye nge. Nagiye umutima wanjye ubwiye Kristo ndi mu maboko yawe, niho kize ubugingo bwanjye. Nagiye kubona mbona wa marayika wamvugishije muri 2004 ahagaze hejuru y'umuntu uzabana n'Imana. Reka mbabwire ibintu duhamya n'iby'ukuri, yewe witeka we, ibintu tuvuga n'iby'ukuri. Ngende umuhamya w'ibi bintu. Umuntu uzabana n'Imana rukwe n'umuntu usanzwe wo muri ubuzima w'inyama n'amaraso nk'uko mumbona nawe arukwe. Umuntu uzabana n'Imana rero abana n'Imana kandi avugana n'Imana. Marayika mpagaze iruhande arampamagara, arambwira ngo Clarise, ndamwitaba ni Karame. Arambwira ngo humura, n'iryo jambo yambwiye gusa. Ngiye kubona mbona ndamubuze. Hanyuma ngiye kubona mbona skolete, urupfu ruraje, kumwe bajya barushushanya, ruraza ruhagarara hejuru yanjye, ruvuga rwarabanje runagaho ibintu bimeze
nk'imizabibu, ibintu byinshi bimeze nk'ibyatsi ariko mbona bifite n'imbuto zimeze nk'imizabibu runagaho. Rugiye kubona rubona roho yangira muvinze iranyeganyeze, mbona rukanuye amaso cyane, ruhita rumbwira ngo uradutsinze. Ndarubwira ngo ndabatsinze. Rurambwira ngo ko twisha abantu bose ku isi bavuga nkawe tukabashobora, udutsindishije iki? Ndarubwira nti mbatsindishije amaraso ya Yesu. Nibwiraga ko iryo ari ijambo rihambaye cyane rugiye guhita rwemera rukagenda, ariko rurambwira ngo hoya, abavuga ayo maraso twarabishe kandi turabashobora, ariko wowe uradutsinze. Udutsindishije iki? Roho yangira rubwira ngo nihanye ibyaha nakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanyu. Mana ishimwe, muntu wese unyumva namvugire haleluya. Twizeye ububasha buhari. Yesu ko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora, izina rye rihabwa icyubahiro. Rwikoreye amaboko, nabonye rushyira amagufwa ku mutwe, ruravuga ngo noneho turashize. Nahise ndubura marayika twagendanye n'ubu tukigendana, mbona aragarutse. Yakoresheje urutoki rw'igikumwe ku mutima wanjye. Ngiye kumva numva ndimo ndava mu rupfu, ndaza. Ngiye kumva numva subiye muri eta ya conscience. Ndibaza nti ibiki birimo kuba, ariko ntago nashoboraga kubumbura umunwa. Uko iminota ishira ngaruka mu buzima, ndeguka ndicara, ndavuga nti ndatangaye cyane. Nge narinzi ko mfuye, ariko ijwi ry'Imana, ijwi ry'umwami Yesu ryambwiye ko rizagendana nanjye mu kurwana iyi ntambara, rirandokoye. Ndavuga nti Kristo, nzagukorera imyaka y'ubuzima bwanjye yose, kuko ndabibona neza ko gukurikira atari ukwibeshya, ntago ari ukuyoba, uri ubuzima buhari, uri ubuzima umuntu yizera, nubwo umuntu aba atakugaragaza ngo akwereke abantu, ariko uri ubuzima buhari kandi bukora. Imana ihabwa icyubahiro. Tugana ku musozo bene data, mwanuze se yavuze ati mutunganyirize Uwiteka inzira mu kidaturwa. Uyu munsi ikidaturwa, inzira ugomba gutunganya ni mu mutima wawe. Kristo aracahaza mu mutima wawe uri umunywi w'urumogi. Kristo aracahaza mu mutima wawe uri umunywi w'ibiyobyabwenge ntazi amazina yabyo, uri umunywi w'ibyitwa mukubita umwice, uri umunywi w'ibyitwa nzashaka ejo, uri umunywi w'ibyitwa muri ture, uri umunywi w'ibyitwa nzubaka ejo. Amazina ajyanye n'ubuzima ubamo birababaje. Tunganyiriza Uwiteka inzira, urebe ikinyuranyo cy'umuntu wakiriye Yesu, urebe n'ikinyuranyo cy'uwo wari uyu munsi. Urahinduka mu buryo bw'umwuka, unahinduka mu buryo bw'umubiri. Twarimo abangizi nkawe, twarimo abajura nkawe, twarimo abasinzi nkawe, twarimo abanyabyaha benshi, ariko abantu ijwi ry'Imana ryagizeho ububasha. Turatambutse kandi turakomeje. Ibyo twiringizwa n'ijambo ry'Imana ni ukuri. Tuzataha mu bwami bwadutunganirijwe, ubwami butazahanguka, aribwo bwami bwa Kristo. Ndakwinginze rero, umvira ijwi ry'umwami Yesu riguhamagara aho uri hose, ngo ureke ibyaha byawe, wakira umwami Yesu. Twasomye ijambo mu byahishuriwe Yohana, mugabo wari urimo kurenganyirizwa ijambo ry'Imana no guhamya Kristo yajugunywe ahantu habi cyane ku kirwa cyari cyuzuyemo inzoka, kirimo sikoropiyo, kirimo ibintu bibi byinshi, ariko data arahamusanga. Ntugire ubwoba, wowe uri mu makuba wakiriye Yesu. Aho uri hose n'igihe urimo cyose, Kristo ahagararanye nawe. Ntugire ubwoba, ntumuveho, azagutabara, byaba none, byaba ejo, byaba vuba, cyangwa byaba kera. Ntuve ku mwami Yesu. Iri torero yabwiye rya karindwi rya nyuma ryitwa Laodikiya, bari abantu bakungahaye cyane, bari bazi gutunganya izahabu, bari bafite inganda n'abatayeri bazi gushona byiza cyane n'amamashini ahambaye, ndetse bari bateye imbere no mu buvuzi. Bari bafite amavuriro ariko byihariye bazi kuvura amaso cyane. Hanyuma baricara baravuga bati kabisa, twageze iyo tujya, twateye imbere, bumva n'ibihanganye. Hanyuma ibyo bakabikora batubaha Imana namba, bayivuga mu kanwa ariko imitima yabo iri kure. Hanyuma
marayika abwira Yohana ati ubambwirire ngo mwebwe mwibwira ko muri abakire kandi mwibwira ko muri abatunzi, ariko muri abakene abatindi bo kubabarirwa. Mwibwira ko mwambara umuntu wese arambara agahagarara miliyoni y'amanyarwanda, yakubitaho imodoka agendamo umuntu akagenda ahagaze nka miliyoni 500, ariko muri abakene Yesu yareba ubuzima butarimo we, butarimo ubugingo, akavuga ati ariko nk'aba bantu kweri ubu bazi ko bafite iki? Ntacyo mufite. Ufite ubutunzi budafite Yesu rwose ntacyo ufite, ariko ufite ubutunzi burimo Yesu, ufite ubukungu muri ubu buzima, ufite n'ubukungu bwo mu gihe kizaza. Imana idufashe cyane. Arabwira ati rero ndabagira inama, mungureho imyambaro, mwambike isoni z'ubwambare bwanyu, mwambaye ubusa, muri tuni mu maso yanjye, mungureho umuti wo gusiga ku maso yanyu nubwo mwivuza bihambaye mufite amavuriro, ariko ubuzima butamfite niyo bwabo bw'umubiri buzira umuze, bufite ikibazo cyo kuzarimbuka no kuzajya igehinomu. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Reka tugere ku mwanya wo kwakira, reka tugere ku mwanya wo gusoza no gusenga Imana. Uwiteka, ndagushimye kubwira ijambo, genderera umuntu wese wakiriye iri jambo, urimusobanurire kuruta uko nari musobanurira. Abaguye babyuke, abanyabyaha bihane, abafite imitima itentebutse yongera imbaraga, umuntu wese yakira ijwi rifite ububasha riguturukaho. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo twizeye, amen.